Narabonye, narababonye bagiye yakenyeye. Numva umuntu anurutse inyuma araniga, mu kumara kuniga agakapu ahita akankuramo. Ubwo nakundi kubera aka gakapu yagatwaye, nahise ntaha. Mu kumara gutaha nibwo nageze mu rugo, mpita mpamagara umumama w'inshuti yanjye tuziranye, barambwira ati: "Sha, nimuye n'ibibazo, baranyibye." Umujura ni umujura ni umujura, uyu mujura, uyu mujura, uyu ni umujura, uyu ni umujura, uyu ni umujura, umujura kabisa, umujura, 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 ni umujura. Iransubije iyo nasenze, iransubije kubera Imana, iransubije, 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 iransubije. Imana ni umujura. Nari nihebye, nari nzi ko bitaremera, nari nzi ngo bantuburiye, none ibyanjye ndabibonye. Ibi biramaze. Umva nguyu, umva, Imana iransubije, ndasubijwe pe, ndasubijwe, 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 ndasubijwe. Ibi rero natwe biradutangaje. Tubonye umugabo wambitse inzoka, yari yibye uriya mugore amafaranga, yarayamuzaniye rwose, arayamuhereje kuko yayamwibye. Aho kuri uriya mugore yaduha nimero z'umuganga, ntabwo tukajya turamuhamagara, kuko uriya mugabo ni igisambo n'umujura. Arazimbwiye, ubwo urazinsaba, ndazifite. Iyi uraziduha. Uriya mugabo yatujambije, ni igisambo, none arihinze yashyirwa ku karubanda rero. Yego, hanyuma nawe ndabona ubwo ni umugore n'umugabo, bite byawe? Ni ukuvuga ngo nsobanukiwe nuko uyu nguyu yabonye uriya muntu amwibye amafaranga. Yes, reka mbasuhuze cyane abakunzi ba Isano, I mean Ibanga TV. Mumeze mute? Ize komeze fresh. Jewe nitwa Junior, umusore wanyu utajya ubona imigozi imuhambira. Ikindi, kuba kumucwisi impuhwe z'agaca turi imihanda ni ibisanzwe. Uyu ni umama w'umu agent wibwe amafaranga ye, agarutse ngo muri buno buryo. Iyi baga mureba ngo niyo irimo amafaranga ye bari bamwibye. Turabanza dusuzume umumama, bimeze biti? Mwiriwe neza. Amakuru yawe? Ni meza. Bakwita ndubundi? Nitwa Nyirahirwe. Uretse nkwegere njijishije nce hano. Uyu nguyu yitwa nde rero? Uwo uyu uramuzi? Ntago muzi. Ntabwo umuzi. Byagenze bite hano? Abantu barahuzuye. Kamerama, ubereke ukuntu hano ibintu byifashe. Ibintu bimeze bite? Ngewe ukuntu byangendekeye, ubundi najyaga naha nko mu masaha ya saa 2:30 cyangwa se wenda saa 3. Ubwo kubera ko nyine impamvu naha kare, mfite umwana w'uruhinja. Ubwo hari umuntu wampamagaye. Ureba abantu gutya bakureba mu maso. Hari umuntu wampamagaye ambwira ko ngomba kumurindira nkamubikuriza amafaranga, hari ahantu yari agiye kuyatanga. Ndamurindira, isaha zigera saa 3:30, hafi saa 4. Ariko noneho uyu we ubwa mbere yanzengurutseho, aza ari kumbaza ngo nimubikurire, kubera ko nk'abajenti dusanzwe tuzi ko badutuburira, bakaba barabitwigishije. Mubajije telefone ngo mubikurire, arayibura. Ubwo birangira nanjye ngiye mu bintu byinshi, sinamenya ibyo ari byo. Ubwo arongera arihinduranya, nta uko namubonaga mbere ntabwo ariko ubwo nyine byahise birangira. Noneho amasaha yo gutaha yageze, ndataha. Ngiye kugera mu rugo mo gakeya, numva umuntu anurutse inyuma araniga, mu kumara kuniga agakapu ahita akankuramo. Ubwo nakundi kubera aka gakapu yagatwaye, nahise ntaha. Mu kumara gutaha nibwo nageze mu rugo, mpita mpamagara umumama w'inshuti yanjye tuziranye, barambwira ati: "Sha, nimuye n'ibibazo, baranyibye, ntibaneye kaci." Ni kubera ko naramiraga amagara yanjye, nanga gutabaza, ajanye agakapu, ndaceceka. Ubwo umumama nibwo yaje. Mu kumara kuza aba arambwira ati: "Ngiye kugufasha," ati: "Ngiye kuguha nimero y'umuntu," ati: "Ibyo watanze," ati: "Ibyo watanze," ati: "Ibyo bakwibye birahita bigaruka." Ubwo nimero yamaye nahise mpamagara umuvuzi. Umuvuzi arambwira ngo nimwohereze 74,000 n'igiceri. Cya 20. Arangije ndabikora, arangije arambwira ati: "Kugira ngo bikunde, usubire ahantu mu gitondo byabereye, uhanyanyagize umunyu, uba uhicaye." Umunyu tuzi. Umunyu kunyanyagiza gutya nyine, nkunyanyagiza hano ku iseta yanjye. Arangije arambwira ati: "Mu masaha utazi, umuntu wabikoze araza yuzuye inzoka n'ibyawe abifite." Nicyo kibazo nari mfite. Ubona amafaranga yawe. Mbona amafaranga yanjye. Hari imbere ndabona agakapu ni Aka gakapu niko. Niko kawe? Niko kanje. Hari harimo amafaranga, harimo na telefone. Amafaranga angahe? 300,000 na telefone ya smartphone ya Tecno nini. Hanyuma se niko afite kariya nyine? Aka gakapu ko ni akanje. Amatsiko mfite. Hanyuma se uragaterura gute? Ndeba harimo abantu, nigeze kuvuga ngo ni abantu, harimo abasirikare hariya hari. Nyine uwo muvuzi yambwiye ngo we naza akiza, ntitaye ku nzoka ziraba zimwuzuyeho, mfata agakapu mu maguru ye, ndebe ko ibintu byanje birimo. Nibiba byuzuye, ubwo ngo andi mafaranga ndayamwoherereza kuri Nyine telefone. ubu wagafata ukajyana n'intoki hariya Yambwiye ukagaterura? ngo mfate, nta kintu Ngaho ndaba. fata rwose turebe aho rero. Ngaho he, tora amafaranga yawe. Wenda ubwo ngo Kanze ndebe. Ayo mafaranga ndabona arimo. Kanze ndebe niba yuzuye, mana. Ariko niyo ntayabona, mpfa kumenya igisambo. Nta kindi kibazo mfite. Telefone nayo? Telefone dore ngiyi. Iyo niyo yawe? Niyo Aha. yanje. Niko ye se, ubu nta nubwo mpamo 5 we. Oya, none si kamanze ndebe. Bivuze ngo ibya bindi bita kancurira niwe wari wayiguteye. Harya wari uvuze ngo ni umubare ngo nangahe? 300,000. Nibyo ave. Na n'ubundi siko birakora ko mbizi. Ngaho. Ahubwo tugize amahirwe, komeza ubare. Birakora ndabizi. Ikimenyetso cya mbere nakibonye, ikimenyetso cya mbere nakibonye. Mada, hanyuma rero urabona ko ibyawe koko urabibonye, babikugaruriye, ariko umuntu ahise ahaguruka aragenda ariruka. Hanyuma ubwo biraza kugenda bite ko tubonye yirukanse ajyanye na bya bindi mwitaga ngo ni ibihano mwari mwamuhaye? Njyewe reka mpamagare muganga mubaze impamvu aje anjeho, aje abizanye yuzuye inzoka, akaba ncitse akiruka. Mubaze ukuntu ndi Ariko bubigenze. ubundi agiye hehe wa mugani? Niko ye, arenganye hehe wa Mubaze muvandi? ukuntu bigenze. Oui, alors, Alo? Amahoro. Mubyeyi mwiza, wiriwe? Wiriwe neza nawe? Yego, nagiraga ngo nkubwire. Yego. Nyine wa mujura wanyibye angezeho, angeraho n'inzoka nyine zimuriho. Mu mwanya mutoya agakapu ndakabonye, ariko mu gihe nagashatse kugira ikindi nkora arirutse ndamubuze. None ubwo Icyangombwa wowe wari wansabye ko ushaka kubona umuntu wakwibye. Yego. Kandi nari nakubwiye cyagiye umaze kohereza ari amafaranga wohereje 74,000 n'igiceri cya 20, ko nta kindi kintu yakora ku byo yakwibye. Yego. Funguramo amafaranga yawe urayasangamo na telefone, ibyo yari yatwaye birimo. Sawa, nta Hanyuma kibazo. igisigaye icyo ukora ni ukwishyura ariya mafaranga wari wasigayemo. Nabikoze. Telefone n'amafaranga nabibonye. Kugira ngo nanjye utagira nyine ngo nakubereye umuhemu. Kubera iki yirutse rero? Nagiraga ngo nkubaze akabazo k'amatsiko mpuye nako: kubera iki ahise yiruka? Nicyo nashakaga kukubaza ngo nawe unsobanurire. Wibuke umujura iyo yibye, kubera kwanga ko bizamo ibintu by'ubuyobozi, Yego. nta muntu wemerewe urumva ibintu by'inzoka n'ibiki. Tuba tugomba twe gukora ibintu byo guhana umuntu ariko bidateje ikindi kibazo, kuko abaturage baba buzuranye umuntu. Yego. Urumva, ubwo kuba wabonye ibintu byawe, amafaranga wari wasigayemo niyo ugiye gutanga. Nakubwiye ngo yaba ari ikindi kibazo icyo ari cyo cyose wagira, ujye umpamagara, nimero yanjye niyo ngiyo. Nta kibazo, ibyo ndi kubyumva. None ikibazo cy'amatsiko, abaturage nyine barashungeye, ni benshi. Abaturage kuba ari benshi, icyangombwa ni uko si uko wabonye uwari wakwibye. Ariko bari kuvuga ngo None se bari kanimero kumbwira ngo nimbahereze nimero ngo nabo bazishakashakire. Nta kibazo, ugusabye nimero yanjye, njyewe nkoresha nimero 079 08 Yego, 61 61 5. 551. Yego, niyo. Yisubiremo numve niba ariyo. 079 08 61 55 1. Yego, uramutse rwose unkeneye umuhe iyo nimero yanjye, nta kibazo. Ufite ikibazo icyo ari cyo cyose ajya ampamagara, yaba uwibwe, yaba ufite ikibazo cy'amakimbirane, buri kimwe, yaba abarozi n'ibiki byose, njyewe ndabafasha. Gusa nanje kanangire ngushimira. Wakoze cyane, Imana iguha umugisha, nzakwitura. Sawa, murakoze. Wambereye inyangamugayo. Sawa, murakoze mubyeyi. Hanyuma ni ubwa mbere bari bakwibye cyangwa ni kugutuburira bya bindi bita ubutubuzi? Ni ubwa mbere byari bikubayeho? Ntabwo ari ubwa mbere. Ubwa mbere ho byambayeho mbura umuntu nakwifashisha, mpfira muri Nyagasani, ndaceceka. Niba nimero wayibonye, yibwira abantu kugira ngo abantu bajye bitabara cyane kuko Nimero ni 07 07 07 90 86 86 15 51. So rero abantu mujya muhura n'abatubuzi cyangwa se abantu babateka imitwe, mugane uyu mupapa. Papa ni umumama niba ntibeshye wari wavuze. Oya, ni umupapa. Abatabare nimero ngo ni 0790861551. Iyo ni nimero muri no kuyireba kuri screen zanyu, kugira ngo umuntu nagira gutya akagutuburira ujijishe, ugire gute umwitabaze. Hanyuma ariko twabaza n'abaturage bagiye batandukanye ku bijyanye n'iby'ubujura hano muri kino gice, bimeze bite? Amakuru wowe ni wowe unyegereye. Nitwa Mutezimana Violette. Uriya mugabo arasanzwe ari mujura. Ibi bibereye hano tubwire. Ibi bibereye hano niko biradutangaje. Tubonye umugabo wambitse inzoka, yari yibye uriya mugore amafaranga yarayamuzaniye. Rwose arayamuhereje kuko yamwibye, aho kuri mugore yaduha nimero z'umuganga, nako tukaja turamuhamagara kuko uriya mugabo ni igisambo n'umujura. Arazimbwiye, ubwo urazinsaba ndazifite. Iyi uraziduha. Uriya mugabo yatujambije ni igisambo, none ari inzu yashyirwa ku karubanda rero. Yego, hanyuma nawe ndabona ubwo n'umugore n'umugabo bite byawe? Ni ukuvuga ngo nsobanukiwe nuko uyu nguyu yabonye uriya muntu amwibye amafaranga, akaba atanga ubuhamya bw'uriya uko yabikoze. Dushaka kugira ngo muduhereze nimero kugira ngo hatazagira umuntu twiba, kuko urana umujura. Urama 50,000 n'urama 50,000, ubwo nimero ni 100,000. So abantu mudukurikiye murebe nimero kuri ekara zanyu, nimero za muganga, mwitabara igihe mugize ibibazo bigiye bitandukanye byo gutekwa imitwe. Mwe murayama n'abandi mwese ubwo murayama kugira ngo mbahe nimero. Mwakoze cyane, nitwa Junior.